Alright, and then Nikki Dimples, bro, Karibu. Wenda aleka Tresor adufashe kuri kamera duhere hasi tuzamuka kubera ko Tresor yimwe tushaka kubishaje n'iki cyo cyane nago bishoboka nje nashaka kugira ngo duhinyuze ku bintu bijyanye na style imwe to yo ni Air Force 1 imwe to yereka tuyireke wenda ho cyane ariko hejuru tuzamuka hari ibintu giye wambaye bitandukanye ibindi biratumana na gutindaho cyane kuri fashion cyane unadusobanuri reka duhere cyane inkweto zo rwose nibisanzwe reka tuzamuke ipantaro iriho gahunda imeze nk'uruhu urumva ni kwire ya danje bro ino hano hariho ururuhu nunavuga ka ruruhu babyita gute hano hasi ku ipantaro hano hasi hariho uruhu batwita gute nuruhu ahubwo ikibazo abantu bagomba kumenya ni gute tegura fashion voilà icyo nari kukikubaza ariko nacanganyukiwe ku kaboko abantu bambara ama bracelet menshi cyane atandukanye n'umugwegwe usanzwe yego umubaze igikishije kabisa cyangwa bazikishije ibindi bintu n'umugwegwe na nawuhamburuka nawe ukabambara n'umugwegwe ariko n'umugwegwe urimo design irenze kubera ko nizera ko fashion yo ku buryo nyifata ku giti cyane ni ikintu byo kugatekereza cyane kwanza wamaze kwisobanukirwa kabisa ndabizi hari amakala ukunda nawe ndabizi hari amakala ukunda ariko aravuga ati kala ni njyanisha ibyo bihugu rwanjye ariko ko twese tubizi uruhu rw'igikara n'urw'inzobe cyangwa ibintu byombi bigira amabara ajyana nabyo tuve mu rugero umuntu w'igikara uriya muzo n'inzobe kuko bose baherwa n'umukara n'umweru byanga bikunda kabisa ani makara tujya tuvangamo kugira ngo turyoshye kwa kumi twambaye ariko fashion ubundi bivuga ko uko watekereje ntabwo bisa ngo cyane ahubwo ni iki cya mbere kurusha ibindi kuko mbere yo kuza hano kuri kamera hari igihe umuntu amaza kujya imbere ya miwari akabanza agategura kugira ngo uze kuza hano ameze neza ariko no guhitamo neza ni byiza guhitamo makara kubera umaze kuyamenya guhitamo ibiki ariko mbabwize ukuri nta kintu kimwe gituruka hano iwacu muri Afurika kitatubera ushobora no kuza nambaye imbingo kandi nkuze naba umva no mu Dimpoz ubu niwe wagafashe kweri nawe nka Diamond kubera ko akantu wambaye kameze nk'igufa mu ijosi aka kantu kweri buriya ntabwo kazavamo nyine na bya bintu nyine byabikoreye za juju nibuye festival ya Nigeria nibuye ibyo ntabwo najya kubisobanuramo cyane kuko abantu benshi barabizi ariko ntabwo bamenya uburyo nabikoze kuko mba mbivuze nawe nishe akazi ariko wabifatamo harya insina bimwe babita mu kirango ibirere wabifatamo ibirere nyine amakoma wabifatamo ibiki ni akazi kawe gusa twebwe icyo dukora ni ubuntu gukora ibintu bitarambarwa n'undi muntu biryohe abandi kwa cyangwa nacyo urasa neza yesa abantu wazana udasa ryawe rya mu Nigeria ku ntore yanjye hano ku ntore yawe ariko iyo ufunze n'ibyo ndi butinde yo kwako muri Nigeria wagira juju za danje kandi zinakora akazi Dimpoz uje gufata umuziki nyarwanda bugwate kubera iryo buye ryawe wavanye muri Nigeria umuziki nyarwanda ni umuhogo nje kuwufata ariko ikindi umuziki nyarwanda ubamo ibintu byinshi ushobora kuririmba neza utazi gukora video neza ushobora kuba wambara neza ariko utaberwa icya mbere rero hari umuntu utaberwa nari nzi yuko ari ukutamenya ibikubera oya ushobora kutamenya n'ibikubera ariko ntuge n'inshuti zawe kujyana mu byo bikubera ibyo bintu ntujya kubisobanukirwa neza ariko iyo umaze kwimenya bituma udatakumenya icyo nshishikaza n'abantu kubimenya kuko iyo umuntu yakumenye avan yawe aba akwishe kuko njye mubanza kwimenya niba ndi gutegura proje runaka imeze neza ntabwo ushobora kuzakubwira ko iyo poroje ari mbi kuko ntabwo wumva ibyo ndi kumva njye numva ibyanjye nawe ukumva ibyawe njye ikintu nkora rero cya mbere ni ukubanza gutegura byibuze ngiye kuri 80% izindi 20% nkahamagara bleze nkumva none se umusaruro umeze bite
pressure kano kano kamo cha musa ngayo kano kano kakano yagaye ko kamusobanurira ari nge nkamusobanurira karangira ka kantu kabaye fresh nikoromita nkora ariko ntaje umuntu uzakobisha ngo yagukorera ikirenze 40% y'icyo ufite mu mutwe wawe yeah banza utegure 80% siga kuri comments inshuti zawe utegure ya projet noneho iyo ndiyo ducana mu musina nabivuge pano muziki muri filme muri fashion muri cyo byinshi cyane bakamubaza ikibazo ari gihe tukakana ko bijya kora ariko utangira kano kazi ngiye kwaza ikibazo ntazi kuko nzi ko ubwo duherukana kubonana twabona igikoni split kabisa ugiye gukora abakobwa bafite ubushyuhe meze neza ndi muri siporo n'imbwa nasaze ngo yatse mu nigabanza icyo nakubwiye nashaka kubaza ugitangira ikiganiro cya mbere kuri TV ndabizi ko 40% bose barakubwiye ati musasha byo ntagari bya asa musa ko tuziranye ko twiganye kubaho gutya ibi nimeze gutya ariko uzi kano kanya niho bari kubaye amazi Sikereza abanyamakuru ko abanyamakuru bo bafite ugutwi gufite 99 wari yavuga ati iyi ni hit kandi ntabwo wabigizemo uruhare ikayita iba hit ari yavuga ati wapi dipose ibi bintu wenda giye biri gutuma bina ndabigaruka mu kanya reka tuzaze tukore ibicara ariko biratuma ngaruka ku muziki wawe wa kera n'umuziki uri gukora n'ibintu bibiri oya uraza kubyumva sivyo uraza kubyumva kandi reka tuzaze tukore ibicara ibyo tutwigaruka treza ite mu buryo rero bwo gukomeza kurwanya nyine COVID-19 mu ikoresha sanitizer dimpozi wa ukoresheje sanitizer cyo kwinjira cyangwa ukarakinira kuri BTN kinjira ku muryango nubwo bitaka kaboro gakinira inambwe eshatu bakagupima indi ya kane oya kusubizamo ugera hano uri wa clinic bro reka twigende uyu munsi hari igihangano cyawe gishyashya kiri kubica bigacika ni video nziza njyewe nabonye nubwo nyine ngenda ari ishusho ry'abantu bose ariko njyewe narayibonye ndayikunda ubwo ni ku giti cyanjye biraza gutuma ngubaza ku bintu byinshi video yawe cyase ndimba bishyashya wese yitwa Maria ego ese Maria igitekerezo cyavuye ushaka kubyumva nka nyina wa Yesu ushaka kubyumva nk'umuturage ushaka kubyumva uko bishaka Maria ni nina na ifata nka ni no come ndiba katukinga no proper no come muri wundi mu rugano rwanjye kandi tarwaza igifaransa niko twabanje kukiga Maria ndende cyane kubona none nayibigira ni ndende kurushaho kurusha umwe mu yumva nge numva ibyo mutumva byinshi cyane dufite intara rya zingahera oya ntabwo nshaka tuvuge muri kintu gihe mbere ko dufite intara ngira ngo zitari nka zingahe mu myaka itandatu ishize ntacyo zingahe mu yara ikibazo cy'ibyo twakwibwira buri gice cy'u Rwanda gifite umuco wacyo niyo mpamvu akenshi tuvugana n'abahanzi ngo kuki mu Rwanda dutera imbere kuki mu Rwanda tugera gutya ariko ushobora gusanga abaturage ba Nigeria ari abaturage bakubye hano inshuro zitutabara hari n'abataramenyeho n'umuziki wabo bakora hari igihe wenda tugira amahirwe tukajya nko mu cyaro kimwe kibisi nko twe dufite mu cyaro kibisi ushobora gusanga hari umutazi Davido tazi na whisky kana bamwe ne jiri ko bafite ari birayiti irenze ndende cyane ku buryo udashobora kubyumva gusa mu kintu tubashimira bakomeza wa muco wabo music iba modern ni kiri Africa yanga bikonda niyo njyana rero natangiye kujya mu bavanga njyana yose nakoraga nari meze nk'umuntu uri kwiga ndi kwiga ikibuga kubura kura bizi nabikubajije kare ngo iyo ugiye gukora ikiganiro bwa mbere bimeze bite warayorwa trauma nkambivuge
wabyutse kare. Okay, ngiye ni muri acting yanjye. Wabyutse kare. Uza kugera hano waje avant isa kugira ngo ngire usome ikintu giye kuvuga, niba bavuga action bw'ikintu kiri nyacyo. Kabisa. Nuvuga ngo ari umwuga. Eh. Ari umwuga. No no, iyo utangira kuri record, no no iri live, biba bigoye. Ariko nubumeze. Yitanye none imwe baza kwitinga, inige ingana iki babiri ibintu bikaze. Kuko ndibuka ngiye wowe uje gukora hano ndakureba. Kabisa. Eh. Aramuse mwe yizo kwa nyaba sebe. Imeze bitu musaza gutya na gutya ko kirana nakundusa na petit frère wanjye. Yego sa utwa jo. Aho yakoraga yatanya ku umunya mu kunyana tajya kugitoza. Ariko hari ukuntu wese umuntu amereye kijya mu kazi. So ikintu navuga kimwe iyo ukunda akazi. Nako karagukunda. Iyo wanga akazi ntukarakwanga. Niba uzi ugategura kwategereje gukora kano kazi nawe abantu bakishima bakaguhamagara turagukunda turagukurikira ni ukuvuga ngo utabiteguye barahubwa ati ngo kutubeshya ariko iyo ukunda akazi ukarimo neza nako kaba kazima kabisa audio rero yasohotse ryari video yasohotse ryari cyangwa byasohokeye mu ntabwo nyankora audio gusohokeye nyine audio video byose bisohokeye no bindirimbo giye kumara nk'icyumweru kandi kwishimira uburyo abantu muri kubikurikira Maria maradyo nagiye kuva igicuranze numva nanezerewe byansanze ntabizi numva abafana kumwe turumvise hano tubyiye gutya bimeze gutya bimeze gutya ikintu uri gukora icyo nashatse gukora rero ni injyana yanjye yihariye wenda abantu bambabare ko wenda ntayigiraho navuga ngo izina nyaryo wenda nk'uko navuga ngo Choga style afite aho urinda kuba n'umuvandi nyura history inshuti respect kabisa ariko ntago ndayita izina ariko izina rigomba kuza abafana bo bazarimba ariko ndi gukora traditional ni modern ni modern ku buryo wabona umunyakinyi yumva umunajero yumva ikintu yumva hano suka yumva ariko bikaba ari byanyu byacu biturutse ku wacu kabisa dimpos reka mbere na mbere kujya abanyarwanda bashira amatsiko Mwanzo tuwe bino nilimbo. Ese kuko Nicki Dimpoz ya hinduye ya stili ya lini mbagamo. Uyu munsi umuruzi Nicki Dimpoz ashobora kuvuga ati uyu ni we n'ubundi agereranyije nino njyana uri gukora ashobora guhita akumenya cyangwa ntabwo yakumenya. Ibi biraza kutuma tumenya neza kuko ibyo bintu niba bihura cyane. Ibyo bakunze ni ibihe, ni ibyo yakoraga mbere cyangwa ni ibyo yakoraga. Kabisa. Reka twigende muri The Play Tresor. Dushyire akarimbo ka Nicki Dimpoz tugaruke noneho. Na karimbo yise Maria ni gashasha cyane. Ni production ya Faizo. Ngira ngo nakoze video nziza cyane. Na elements. Alright, twigende cyane duhite tugaruka abantu batubwire n'ukuntu bari kubyumva Tresor. Alright, ni production ya elements kuri audio nziza cyane ikoze kabisa mu buryo umuntu nabo naringiye kurenganya nangiye kurenganya aba bakunzi ba Nicki Dimpoz nanjye ubwanjye ndacanganyukirwa iyo nyumvise kuko ukuntu ikoze bitandukanye na bya bintu yakoraga mbere gusa nibyo kwishimira Bro Kongs kabisa hano haba ari intambwe iri guterwa navuga ko Meruka Fally Ipupa aherutse gukora indirimbo tuzi tubazi muri rumba ariko Fally Ipupa nawe ujya ubona indirimbo akora ashika kwitandukanya na ya rumba n'ubundi yahozeho tuzi Dimpoz ijambo ku bakunzi bawe ndetse unashimira abantu unababwire hahantu dukomeza kureba ino ndirimbo yawe kuri YouTube. Ikintu cya mbere namaze kubwira abafana ndagambe ndabashimiye kubera ko nimwe abantu b'agaciro kuri njyewe kubera ko ntabafite nacyo kintu nakora. Ibyo ni gukora byose kugerageza kurwana no kugira icyo dukora kugira ngo gishimishe mwebwe aho muri mu bibazo bitandukanye twese tuhura nabyo ku isi waba uburayi wabwiriwe. Ufite ikibazo cya famiye ufite ibibazo byinshi twese duhura nabyo mu buzima wabuze uburyo baho wabuze uburyo urya kuko twe turabizwa kuri iyi si kurya ikibazo gikomeye cyane ubukene ni ikibazo gikomeye cyane ariko nifuza ko wenda ino ndirimbo yanjye wenda wagiye wumva wenda ukagira akanyamuneza nubwo nta kumara ibibazo byawe ariko byibuze ntagerageza ibibazo kukwibageza inyuma byamu n'amasegonda 30 byaba ari inyungu kuri njyewe rero ikintu mbwira abafana banjye n'umwe ba bosi bacu mwadushyigikiye kuri ndirimbo twakoze kubera ko natwe ibibazo tubaye ibintu bitoroshye niko navuga na mukagerageza byibuze kuyireba views zikiyongera subscribes zikiyongera likes na share byose mbese ugaharanira gufata ino ndirimbo ukayisangiza mugenzi wawe utayumvishe byibuze nakwishimira ko ino story irimo ino ndirimbo yazagira abantu byibuze barenga 15 yafasha
bakambwira ati waradufashije muri couple yacu yemeze bityo na bityo byanyohera ikindi kumbuga ahantu hose ushaka wandiko ni dimpose yaba Twitter yaba Facebook yaba Instagram ya platforms yandi yaba za iTunes yaba za Google Play yaba za Amazon export no ndirimbo urayisangaho iriho muyirebe no kurikira ino ndirimbo nyakwizo mbuga mvuze byibuze idolari imwe urari nyinjiriza kandi uri nyinjiriza nka kurikira igikorwa kibishijeho warushaho kwishima kini nakora ni nari maze igihe kini kambisebe n'imbabazi nayo nari kuri BTN kuko BTN ni mu rugo bune rano hambe najye ngambanze ndirimbo kabisa kambivuge gutyo Jeff arabizi muzungu muzungu Jeff arabizi kabisa mu Instagram frère ariko niho hano hambere nagomba kubanza ndirimbo kuko nari umwana w'ikirara mu mbabarire kuko na warababarirwa ariko nziko icyo turi gukora cyose yaba music yaba filime mu dushyiramo yaba fashion right estimate bigeze hehe bundi bro estimate biraryoshye ahubwo mukanya saa tatu ni mukigo kuko kibambaragarutse the band kandi ndamwica murabizi biraza kuba biryoshye ikindi kintu ndabashimira Blaze ndagushimira Jacob ndagushimira n'umu DJ Colombe ndagushimira umva imana ndi kubashimira nuko muri mu bantu bateze umuziki nyarwanda imbere n'ibindi byose y'abasina babivya muragerageza ko mushowe muragerageza kuko nziko inosi ubundi meze nka rompwe no tugomba gukora byanga bikona gusa respect kuri mwese respect byo mukora Imana ibaho umugisha ndumva nibyo all right big breath to akabesa je kamwe nakire mu kamwe ko ntabwo nasohoka hano utagasohoka kare ye uno tumwe ndabasohoka fezo avuze ngo umubwire uti ndabukunda cyane yitwa Hode akunda uburyo ukinamo indi message yabazaga yitwa Yvonne yambajije ubu nyine uburyo nanye ntabwo mbizi nakinye ibyanjye iby'abantu ntubimbaza ariko saa tatu mukanye nzi gucika kabisa. All right, reka dushimire abantu cyako bino washoje. Nyine byari byinshi ariko nta kundi ndaza kuzimuharwa za mu mwanya. Ngomba kugaruka kwa ko nanjye numva. Niba mutambaje. Oya ari kintu cyo. Jamu vibye ntago twabivuze ubu n'ubuta. Kabisa uyu munsi twamwakira nk'umuhanzi abantu babonye movie actor mumenyeka ari n'umuhanzi ni rwiyemeza mirimo afite ibintu byinshi akora uwe mugabo mwumvishe ko na fashion yatangiye kubihindura ibi ngibi nibyo abantu abenshi bakunda kumuzi n'igice ariko nitwa Emmanuel Ndayizeye n'ababyeyi bampaye nitwa Nick muri Stimate filime nyinshi bazi cyane ni ngenda bamenye kuva mbere Stimate ni filime twa Giramata nitwa Gamo Jack na ntarabyuha ni za Demire cyane bari ko katoze muri kenze ari gikomere nitwa Gangero zindi nitwa Frank Eric ibintu byinshi bitandukanye nagiye nagukanshira muze tubaje mu kwibona nshya bitandukanye ariko icyo mbasaba abanyarwanda duhishyira umuco wacu ndetse na filime nyarwanda kuko tubashe kuza mu gihugu cyacu why not ngundi nyine mukunda kwishyira y'abandi kandi byacu mutabiteza imbere ahubwo twebwe icyo tubasaba reka dusoze ikintu kimwe iyo tubasaba basi mutubwire icyo dukosora yeah all right bro Santana thanks for coming abantu mwese twabanyarwanda reka tubifurize umugoroba mwiza kandi Imana ibamugisha kubw'umwanya wanyu turi kumwe twebwe na Gino Tsimana ikidutije ubuzima ari Blaze Jacobine alongside DJ Colombe Blaze up